Yes, nanone kandi undi munsi n'andi mahirwe, nkuzaniye indi nzu nziza cyane iherereye ahitwa mu Kiriza. Mu Kiriza rero, niba utahazi, ni hafi ya Masizi, cyangwa se bisa naho ari karitsiye imwe na Masizi. Ugeze i Masizi aho bita kwa Munyemana, kuri gare yo kwa Munyemana, utambika umuhanda uri ibumoso. Uwo muhanda niwo ukuganisha mu Kiriza. Kugera kuri iyi nzu rero uvuye kuri gare yo kwa Munyemana ni hagati y'iminota 3 n'5 uri ku kamoto, cyangwa se hagati y'iminota 5 n'10 igihe waba uri kugenda n'amaguru, bitewe n'uko utambuka. Urabibona, ni inzu nziza, ni inzu kandi nini, ni inzu nini imeze neza cyane. Gusa wenda ushobora kuyongeraho nk'irangi cyangwa se andi ma design yatuma irushaho kugaragara neza cyane. Ariko muri rusange inzu irakoze, ni nini cyane kandi ifite n'igikari, nk'uko ngiye kugenda mbikwereka gake gake. Duhereye nk'ahangaha ni muri parking. Iyi ni imbuga yayo. Urabona ko imbuga irahagije, aho wagira parking hashobora kujyamo nk'imodoka ebyiri cyangwa eshatu ziparitse neza cyane. Ni ku muhanda, imodoka irahagera. Iyi nzu manze nkubwire yuko iri kugurishwa miliyoni 26 zitarimo ibiganiro. Ni miliyoni 26 zitarimo ibiganiro. Umuhanda nguyu uyigeraho. Icyo bikoze, nta clôture turashyiraho, ibyo nawe ushobora kuza ukabikora. Ku ruhande hari andi ama annexe, kuko nk'izi nzu uri kureba ku ruhande ni ama annexe. Iyi ni annexe y'icyumba na salon, iyo ni imwe. Hanyuma nanone reka dutambuke gatoya nkwereke izindi annexe zinjiza amafaranga, bro. Ni ukuvuga ngo izi annexe ni imiryango ingahe? Ngira ni imiryango, reka tuyirebe, ni imiryango ibiri. Yes, ni imiryango ibiri. Iyi miryango nayo yinjiza amafaranga atari makeya. Kano kanya ntabwo nshatse kubivuga byinshi, uzabimenya wahageze cyangwa se unyandikire kuri iyo nimero ureba kuri screen yawe. Ni ukuvuga ngo hano hari imiryango itatu ikodeshwa y'icyumba na salon, icyumba na salon, icyumba na salon. Hanyuma hano ni ahagana mu gikari cy'iyi nzu. Hano ni ahagana mu gikari cy'iyi nzu. Urabona ko hirya ifite n'aga stock, ahantu wabika ibikoresho bidakenewe kujya mu nzu. Tugaruke hano kuri iyi nzu nini. Urabona ko ubwo ahangaha ni ahagana ku irembo. Iyi nzu ifite icyangombwa cyayo, kirahari kandi kirihariye. Ibyo rero biba bisobanuye ko ukimara kwishyura, noteri tayari ahita agukorera mutation, umutungo ukakwandikwaho cyangwa se ukakujyaho. Iyi koko si imari? Miliyoni 26 ariko zitarimo ibiganiro. Nimba utayafite, nta mpamvu yo guta umwanya wawe uza gusura. Hanyuma twinjire imbere mu nzu. Irakoze neza, irarangiye, amarangi ni meza, ibintu byose ni byiza. Inzu hejuru ni languette mu ma design meza, inzu yose ni languette. Hanyuma hasi hose ni amakaro. Inzu yose irakoze neza cyane. Hasi inzu yose ni amakaro meza y'umweru, ibikuta birakoze. Hanyuma iyi nzu ifite ibyumba bine na salon na salle à manger, ibyumba bine na salon na salle à manger. Bivuze ko rero ni inzu igezweho, ni inzu waturamo, watuzamo umuryango, ibintu bikaba bimeze neza cyane. Bakiriya beza, ibindi ntakubwiye, nimba koko ufite miliyoni 26 ukaba ushaka imari utari gukina, nyandikira kuri iyo nimero ureba kuri screen yawe, cyangwa se unampamagare tuze dusure iyi nzu, tuguhuze na nyirayo, ibintu birusheho kugenda neza cyane.